rubuga rwacu. Ni umwanya wo kugira ngo tuganire, ahari ikibazo tuhagaragaze, ibisubizo tubyishakemo. Umwanya urafunguye rero hano muri KCC. Yego, hari abo mbona bazamuye ikiganza hariya munsi ya screen. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduhereza uyu mwanya ngo tuganire. Ni ukuduha uyu mwanya. Kuduha uyu mwanya ntabwo ari uguhereza. Wikosore, bisubiremo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze cyane kuduha uyu mwanya ngo tuganire. Njye banyita Trésor Gashonga, ndi rwiyemezamirimo ukiri mutoya, mfite kampani bita Inshuti Foods Limited. Inshuti ni food brand itunganya urusenda cyangwa se twongerera agaciro igihingwa cy'urusenda, tukaba dukorana n'abahinzi basaga 100. Product zacu tukaba tuzicuruza hano mu Rwanda no mu masoko agiye atandukanye hirya no hino mu mahanga. Tukaba dufite na resitora icuruza ama chicken wings cyangwa se inkoko ziba ziri marinated, amwe mu masauces dukora. Turabashimira cyane kubwo ama opportunities agiye atandukanye muduhereza nk'urubyiruko, ariko mu rugendo hari ibintu bigiye bitandukanye biba igicantege. Nk'urugero, hari ibintu Ongera byinshi. ukosore, ntabwo ari uguhereza. Turabashimiye cyane kubw'amahirwe atandukanye muduhereza. Aya. Muduha. Turabashimiye cyane kubw'amahirwe atandukanye muduha. Ariko mu rugendo hari ibintu bigiye bitandukanye biba ari imbogamizi. Nk'urugero, hari ikintu abantu bagiye batandukanye bagiye batakoringaho kijyanye na access to finance. Nk'urugero, nk'urubyiruko, buri gihe iyo ushatse kugana banki ushaka inguzanyo, bijya bagusaba collateral cyangwa se ingwate. Mu by'ukuri twebwe nk'urubyiruko ntabwo tuba dufite twese ingwate. Ikindi nanone, ku bagize amahirwe yo kubona ingwate, ugasanga bisaba procedure nyinshi cyane. Rimwe na rimwe igihe ubonye, igihe baguhaye ayo mafaranga, akaza utagikeneye, amina atabasha kugufasha mu bintu wari ukeneye. Mu by'ukuri tukaba twabasabaga, Perezida wa Repubulika, yuko amabanki n'abandi bafite mu nshingano yuko batureba icyoroshye, kubera yuko ntabwo twese tugira ama loan. Urebye impact y'ibi bintu turimo tuvuga, yewe nk'urugero, nk'urubyiruko, kampani yanjye ihereza akazi abantu 25, iha akazi abantu 25, ikaba inakorana n'abahinzi basaga 100. Ariko bikunze ku buryo ki kubona ama loans mu buryo bworoshye byajya bishoboka, mu gihe kingana n'imyaka 3 twabasha guhereza akazi abantu basa twabasha guha akazi abantu basaga 500, twabasha guha akazi abantu basaga 500. Ikindi, tukabasha no kuba twafasha abahinzi basaga 1000. Ikindi, tukabasha no kuba twakohereza ibyo dukora mu mahanga. Ikindi, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dufite ikibazo gikomeye cyane kijyanye na packaging ku bantu bari muri business zo kongerera agaciro ibiribwa. Aho usanga cyane cyane tubwirizwa gukoresha eco-friendly packaging, ariko akenshi na kenshi ugasanga kuzibona biragoye hano, wanazimportinga uzivanye hanze ugasanga wishyura imisoro myinshi, ku buryo usanga bibangamiye ubucuruzi dukora. Murakoze.